kuruta uko abantu badukunda. Iyo itureberera aho twebwe ifata miri ibiturwanya ikabikubitira kure bitaratugeraho babigira icyo bidutwara. Imana ifata miri ibiturwanya ikabikubitira kure bitaratugeraho babigira icyo bidutwara. Mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana we, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana we, Imana y'ubutwari, mbega Imana, mbega Imana, haleluya. Yashatse kwica Dawidi, nuko Dawidi ahungira i Rama. Sawuli amenya ayo makuru ko Dawidi yahungira, yohereza ingabo bazijya kwica Dawidi. Igihe kimwe Sawuli yashatse kwica Dawidi, nuko Dawidi ahungira. Sawuli amenya ayo makuru ko Dawidi yahungira, yohereza ingabo bazijya kwica. Ariko kuko Imana yacu izi gutabara mu buryo izo ngabo zagezeyo izica Dawidi ahubwo zirahanura. Ariko kuko Imana yacu izi gutabara mu buryo bwose izo ngabo zagezeyo izica Dawidi ahubwo zirahanura. Ziti Dawidi uzaba umwami. Zirahanura. Mbega Imana, we, Mana y'ubutware, mbega Imana we, Mana y'ubutsinzi, mbega Imana we. Haleluya. Imana itugwanira intambara nyinshi. Mbega Imana ituzirikana twese. Mbega Imana sawa barakwanga ikagukunda. Mbega Imana umva barakujugunya ikagutora. Mbega Imana umva ni Imana ituzirikana. Mbega Imana umva kandi itugwanira intambara nyinshi. Mbega Imana umva hari n'izirwana tudahari. Mbega Imana umva kandi ikazirwana bucece. Mbega Imana umva ni Imana itanga urubyaro. Mbega Imana ni Imana yishura ubukode. Mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana we, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana we, mbega Imana, mbega Imana we, mbega Imana, mbega Imana we. Dance. Shetani achia kwa jina na Yesu. Achia baraka zetu. Achia kwa jina na Yesu. Achia watoto wetu. Achia kwa jina na Yesu. Achia nyumba zetu. Achia
achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, wewe shetani rekura, rekura, rekura mwizina ja Yesu. Rekura, rekura imigisha yacu. Rekura, rekura mwizina ja Yesu. Rekura, rekura akazi kacu. Rekura, rekura mwizina ja Yesu. Rekura, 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 rekura abana bacu. Rekura, rekura mwizina ja Yesu. Rekura, wewe shetani rekura, rekura. Aha. Uyu mugoroba Satani yarekura. Arekure kwa jina. Umuntu wifuza ko yarekura akakira haguruke. Haleluya. Hari ibintu byawe yafashe, hari ibintu byawe afite, ariko uyu n'umugoroba Satani agiye kurekura nawe ukakira. Uri hano ngutere haleluya gatatu. Twese dutere haleluya. Bwira uwo muri kumwe ngo twinjiye mu mugoroba w'itsinzi. Bimubwira natabishaka uhindukira ubwira ubishaka. Ni umugoroba w'itsinzi, Satani yabishaka atabishaka. Ni umugoroba w'itsinzi, abarozi babyemera batabyemera. Ni umugoroba w'itsinzi, abantu babyanga batabyanga. Tera haleluya. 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 Hey! Ambwira kwa nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga. Amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Ambwira we, Ambwira kwa nkunda buri munsi, Imana ishimwe. Ni mwiza kurusha uko mbivuga. Amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Ambwira kwa nkunda, ambwira kwa nkunda buri munsi, gituma ntuje. ni mwiza kurusha uko Imana ishimwe, Imana ishimwe. amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru, yangiriye neza sinzi uko nabivuga. Yankuye kure isayo y'ibyaha, maza mu bugingo, ubugingo bw'iteka. Umucyo mwinshi wamurikiye ubugingo bwawe, amuziho wese ntera ko nahinduka. Nanjye nzibera mu mahema yiwe, nzamutegereza sinzarambirwa. Ambwira kwa nkunda, Ambwira kwa nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga. data we, data we. Amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Yesu ambwira kwa nkunda, Ambwira kwa nkunda buri buri munsi ambwira kwa nkunda. ni mwiza kurusha uko mbivuga. Amenyera kuri ibyo nibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Ndashaka kuticana. Haleluya. Si ku itariki 23 hano hazaba iki? Hari igiterane cyateguwe na korali ijwi ry'umwami Yesu, kizava kuwa mbere kikageza ku cyumweru, kizamara iminsi 7, cyitwa kuzingura imizingo y'iki y'ibitaro. Kandi korali zizaza ahangaha ni korali zatoranyijwe ku rwego rw'isi. Hazazamo na ya korali. Twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bw'iteka. Twebwe
turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bw'iteka. Tera haleluya. Nukuvuga mbaza ngo kwinjira nangahe, kuko ibintu byafashe indi ntera. Kwinjira ni ubuntu bugeretseho kuba tuziranye, kubera ko ubwinshi bw'abantu bazaba bari aha ngaha birasaba kuba hari umuntu muziranye kugira ngo murabona n'ubu habaye hatoya. Iki giterane nicyo giterane kizabamo harya ni gato ni gato ni gato, kubera ko ni ukuvuga ngo aba bantu bamaze imyaka 35 baririmba badasiba. 35. Kera wari urimo w'umukire yari umunyonzi, nani gari hari n'uwaje afite akayiko yiviriye mu bweyeye ipindura ngo ariko ageze Nyabugogo Imana iravuga ati zo purere. Haleluya. yageze Nyabugogo yumvijwe. Iyi niyo korari mw'iki gihugu ntago igitegatagise. Abantu bahanu bita Masizi n'ubu baravugishwa ngo nibwo bwa mbere babonye imodoka nyinshi kuva bagera i Kigali. Iyi korari yari yabasuye kuwa gatandatu, parikingi irabura, mu mihanda y'igitaka yajyamo, abanyerondo barahagarara, no haruguru baraparika, no hirya baraparika, gutyo baragenda baparika. Ariko niyo mpamvu bahisemo bakavuga ati twebwe uru rugendo rw'iminsi 7 tuzazingura imizingo y'ibitabo by'amateka y'imirimo Imana yacu yakoze. Tera haleluya. Barabati twebwe tuzazingura imizingo y'ibitabo, tubabwira uko twaje ntacyo dufite ariko Imana tuyifite. Haleluya. Abantu mwageze i Kigali mukumva ijwi mwumvugire ngo amen. Sawa. Ejo bundi nibwo nafashe kandi kumwe n'umuntu woneza ku cyumweru. Hari indirimbo yaririmbye ivuga ngo tugitangiriye inzira Yesu wehe mwami wanjye, baduteze imisi bavuga ko tutazayikomeza, none tukore nyuma Yesu wehe turi wamwe turagera ikirenge mu cyawe, igitego cyarinjiye. Tugihaguruka mu cyaro Yesu wehe mwami wanjye, hari abantu bavugaga ngo nagera i Kigali bizamunanira, ariko tuhageze dushyira ivi hasi, twaba tugiye gusonza ati nimuhumure mbasa. Impamvu tuzazingura umuzingo w'ibitabo nuko hari abantu baduteze iminsi bavuga ngo ntituzabikomeza, tuzabitangira ariko ntituzabisoza, bakavuga ati ntibizakunda, ababirebera inyuma bakabona bitashoboka. Ariko noneho mushireho iyo ndirimbo ndumvishe, nidushaka dutahiraho, simba nashaka zabwirize neza. Nejo uzaze mu bagore, dore perezida w'abagore arakubwira ati ubabwirize. Tuzinguye umuzingo w'amateka Mana we. Iki giterane kizaba kirimo n'umuntu bita Mugabo, kizaba kirimo n'umupasiteri witwa Mugabo uvuga ngo twigiye ku birenge by'abatubanjirije, ibi nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije, sibyo twihimbiye ubwacu. Oya sinzaduka, ibi nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije, ibi nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije. Ibintu bizabera sura. Haleluya.
tuzinguye umuzimu tubabwira ukuntu twabitse amateka neza dutinda kujya Dubai ariko turi kubika amateka yacu n'Imana. tubumbuye imizingo y'ibitabo aho twanditse iby'amateka y'imirimo ya Uwiteka. Tubumbuye imizingo y'ibitabo aho twanditse iby'amateka y'imirimo ya Uwiteka. twayabitse neza turayasigasira ndetse dushingaho ibuye ry'urwibutso ngo tutazayibagirwa. twayabitse neza turayasigasira ndetse dushingaho ibuye ry'urwibutso ngo tutazayibagirwa. turagutangariye cyane wa munyamaboko we, ese udatanga itegeko ryawe ntibyari birumbaraye n'imisozi ngo bihinduke ibibaya. uzi ijuru ninde wo mu bantu ufite ububasha imbaraga cyangwa ubushobozi wari gukora ibyo twibazaga tukabiburira inzira akadutunguza igisubizo mana nk'uko turagutangariye cyane turagutangariye cyane wa munyamaboko we, ese udatanga itegeko ryawe ntibyari birumbaraye n'imisozi ngo bihinduke ibibaya. uzi ijuru uzi ijuru ninde wo mu bantu ufite ububasha imbaraga cyangwa ubushobozi bari gukora ibyo twibazaga tukabiburira inzira akadutunguza igisubizo mana nk'uko bigenje. Sawa, Imana ishimwe. Yego. Yego. mwami w'abami dusanze sanze ibigwi byawe wantwariwe turata atari ibyo atari byo gucecekwa. kandi nanone dusanze sanze ibigwi byawe wantwariwe turata atari byo oya gucecekwa. ntibisanzwe oya ntibisanzwe uko tubayeho dushingiye aho wadukuye kuba turiho turi bazima n'isumbe turusha benshi nuko wese ingabo n'ibinini uraturwanirira kandi uranesha. tugeze mu gicucu cy'urupfu aho amahame y'isi yatwerekaga yuko ibyacu birangiye. waraserutse ushingura icumu mu ntagara wimira ibyatugenzaga birongera biramenyekana none dufite imana imana umutabazi imana umurengezi. turagutangariye cyane turagutangariye cyane wa munyamaboko we, ese udatanga itegeko ryawe ntibyari birumbaraye n'imisozi ngo bihinduke ibibaya. uzi ijuru uzi ijuru ninde wo mu bantu ufite ububasha imbaraga cyangwa bari ubushobozi gukora bari gukora ibyo ibyo twibazaga tukabiburira inzira akadutunguza igisubizo mana nk'uko bigenje. Imana ishimwe
imbere y'amaso yawe ubabera umuvugizi urabavuganira birongera biramenyekana kuri Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'abakomeye ikavuga inguma z'imibabaro ikavura imvune zo mu mitima n'abakomerekejwe n'ibihe ni wowe ubombora bagakira Utsima cy'ababyeyi Mana we warazifite zirahura n'abapfakazi ihumure riguturutseho n'abatari bafite shinge na rugero ntiwabirengagije wagiye ucisha kugira neza kwawe imbere y'amaso yawe ubabera umuvugizi urabavuganira birongera biramenyekana kuri Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'abagore ikavuga inguma z'imibabaro ikavura imvune zo mu mitima n'abakomerekejwe n'ibihe ni wowe ubombora bagakira ushime ibyo wadukoreye Mana turishimye ibyo wadukoreye Mana turishimye ibyo wadukoreye tugaruwe no kubigushimira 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 Haleluya, haleluya. muri kubona ni ibise nyir'umwana ntarazi nicyo giterane kigiye kuzaba ahangaha kikandika amateka nicyo giterane umuntu wese uzazamo azataha ariye kuri gato niba ari gato na keke bayita keke baba batazagira ngo ni zimwe zo kwa Nyirangarama tuzatanga na kadomushu ese bazaze tuzabaha na kado aba bose humura abangaba bose muri hano ntabwo bashobora kubura ababo rwose ntabwo bashobora kubura bazaba bari bizi neza ko ari abantu b'abagabo bazaza bakabashyigikira no ku wa kabiri bazabaha ituro ryo kubashyigikira kuko muzaba mwagize gute muzaba mwatangiye igikorwa kuko nta muntu utatera inkunga ibi bintu kugira ngo bigende neza. Reka tubegereze wa musozi wera gatoya hanyuma duhite dukomeza twumva ijambo ry'Imana. Twegereye uwo murwa we mbegana nukuhegera gusa ntago turi ibitero nka bibiri gusa nukuhegera bikaba bipendinze tukazabashyiramo neza mu iterambere. kandi mugiye
ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Twenda kugera i Yerusalemu, umurwa mwiza warimbishijwe, kandi mu gihe gito tuzajyayo, kandi mu gihe gito tuzajyayo. Twegereye uwo murwa wera, uri hafi turawitegeye, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. bari abagabo bose bari inyuma bari hariya nibo dushaka kuririmbana ku gatebo. Muzihereza abo bagabo. Hanyuma umuntu wese ufite telefoni izi gufotora, ndashaka ko akantu mu gaposti abagabo ni mufotora mwese turiterera abagabo muze turirimbe, turumva tugiye kwegera Yerusalemu. Abagabo bose ni ba perezida begerana, ufatisha mikoro zose. Yes, yes. Usibaye mikoro ni n'abagabo. Aka ni akantu kagomba kubahereza abagabo bose bajya kuvuga. Nanjye nabo Twenda kugera i Yerusalemu, umurwa mwiza warimbishijwe, kandi mu gihe gito tuzajyayo, kandi mu gihe gito tuzajyayo. Twegereye uwo murwa wera, uri hafi turawitegeye, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Haleluya, haleluya, nzagerayo, kandi ni hafi bene data, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Haleluya, haleluya, nzagerayo, kandi ni hafi bene data, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Nzaririmba indirimbo ya Mose, naho mu bantu urayiririmba, ariko ningerayo nzayiririmba, ariko ningerayo nzayiririmba. Nangitume ntiyayiririmbye, ntobumarire ntiyayiririmbye, nanjye ubwanjye sindayiririmba, ariko ningerayo nzayiririmba, ariko ningerayo nzayiririmba. Haleluya, haleluya, nzagerayo, kandi ndi hafi bene data, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Haleluya, haleluya, nzagerayo, kandi ndi hafi bene data, inuma zaho ziraguguza numva, inuma zaho ziraguguza numva. Haleluya. Haleluya. perezida niba hari icyo bababwira ukabatumira Haleluya. birenze ibyo navuze. Murakoze cyane. Nk'uko umushumba amaze kubivuga, koraje ry'umwami Yesu dufite igiterane kizatangira ku wa mbere ku itariki 23 kigasoza ku cyumweru kuri 29. Ku wa mbere tuzatangira saa 11 nk'uko bisanzwe,
no kuwa kabiri no kuwa gatatu no kuwa kane, ariko ku munsi wo kuwa gatanu hariho umwihariko kuko tuzagira igikorwa cyo kujya gufata amashusho sindirimbo turi kuririmba n'izindi zitandukanye. Tuzagira umwanya kugira ngo tufate amashusho yazo. Bizabera ku itorero rya Betsaida aho bakunda kwita kwa Rugamba, kuwa gatanu saa 9 tuba dutangiye.